Ndabatashye bakundwa mwese nshuti za twibature mugubwe neza muri kino gitondo muri twibature. Ndagira rero ngo dufatanye gusenga dutangira dushima Imana. Data mu izina rya Yesu tugushimye kuri uyu mwanya ko ubanye natwe muri aya masengesho ya twibature. Umugisha buri wese mushinganye mu maraso Yesu, mushinganye mu mbaraga zawe zikomeye. Muvane mu rwego umushyire mu rundi rwego. Igitondo kimubere igitondo cy'Umwami Imana, kimubere igitondo cyo kugendererwa n'imbaraga zawe Kristo zikomeye. Ahabwe umugisha. Amen. Turasengera mu ijambo riri mu Bafilipi igice cya mbere umurongo wa gatandatu. Ijambo ravuze ngo nzi neza ntashidikanya ko yatangije umurimo mwiza muri mwe izawusohoza. Amen. Haleluya. Iri ni ijambo intumwa Pawulo yavuze mu gihe yabwiraga itorero ry'Abafilipi. Njya nkunda kubwira abantu ngo Imana ntikora isubira inyuma. Haleluya. Imana ntikora isubira inyuma, Imana ntinanirwa, Imana ntinanizwa, niyo kwizerwa. Yivuze biraba kandi yategeka bigakomera. Yosefu iyo uza kumubwira iri jambo yari muri situasiyo yo kwangwa na bene se, ari mu gihe gikomeye cyane, ari mu gihe cyo kubeshyerwa, ari mu gihe cyo kunanizwa, ari mu gihe cyo guhura n'ibimugerageza, ukamubwira ngo Yosefu yatangije umurimo mwiza muri wowe, niyo izawusoza, ntiyari kukumva, yari guseka. Hari igihe ishobora kubaho umuntu bitewe n'ibyo ari gucamo akumva biragoye cyane ndetse birakomeye cyane, ariko hanyuma y'ibyo byose hari yatangije umurimo mwiza muri wo. Uyu Yosefu mbabwira mu buzima bwe Imana yari yamubwiye ko azavamo umuntu ukomeye, imubwira ko ari we uzayobora umuryango, imubwira yuko azaba umunyacyubahiro ndetse na bene se bagapfukama bakamwunamira, ariko yisanga bene se ngo bamwanga kuko yari afite amasezerano akomeye, baramurwanya mu buryo ubu ndetse n'ubundi, ariko Yosefu akomeza kwiringira Imana n'amasezerano. Byaragaragaye rero ko bagerageje kumwica, bagerageza kumugirira nabi, ariko yatangije umurimo mwiza muri we ikomeza kumurinda no kumuproteja. Ndagira ngo ngusengere muri uyu mwanya nkubwire ngo yatangije umurimo mwiza muri wowe, yohereje imbaraga z'umuriro, ntacyo uzaba, ntago uzananizwa, imigambi y'ababisha nta mbaraga iri bukugireho, imigambi y'ababisha nta bushobozi iri bukugireho. Uwiteka Nyiringabo niryo zina rye, aragota ubuzima bwawe, aragota imibereho yawe, aragutwikiriza imbaraga z'umuriro. Niwe ugira icyo arema, niwe ugira icyo akora, asutse andi mavuta adasanzwe mu buzima bwawe, yohereje imbaraga mu mibereho yawe, yohereje umuriro mu mibereho yawe kugira ngo asohoze ibyo yavuze ku buzima bwawe. Ibyakurwanyaga byose biramburwa imbaraga. Reka kino gitondo kikubere igitondo kidasanzwe mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuguruza imigambi y'ababisha, ndavuguruza imigambi y'umwijima, Uwiteka ritamurura mu buzima bwawe. Ndimo nsenga mbwiye ko umuntu wese wari unkurikiye muri twibature ngo Uwiteka ngo agiye kumuhagarika ku musozi ngo wo gushima ngo no kuvuga imbaraga ze. Data urakoze ko ukoze imirimo ikomeye, urakoze kurushijeho kwigaragaza, amavuta yawe, imbaraga zawe zikoze ibikomeye, ziremye ibitangaza bihambaye mu izina rya Yesu Kristo rihambaye. Data urakoze, kugize neza,
tuguhaye icyubahiro mu izina rikomeye rya Yesu. Amen. Reka rero mbashimire abo tubanye muri twibaturiye iki gitondo, mbabwira ngo turakomezanya nimugoroba amasengesho y'uyu mugoroba. Imana ibahe umugisha. Bye bye.